murakoze iki gikorwa cy'icyumweru cy'isuku cyatangiye mu mirenge yose y'akarere ariko ku by'umwihariko cyataye ku rwego rw'akarere twagitangirije mu murenge wa Masaka kubera ko ari umurenge ufite agasantre kasa naho kari kamaze kwandura ubona ka gasa nabe marange yaranduye ariko hari n'isoko rya Gahoromani rikunze kuba rigaragaramo umwanda niho munsi twifuje gutangiriza icyumweru cy'isuku ku rwego rw'akarere ariko nkuko nabivuze byatangiriye mu mirenge yose ni mu rwego kandi rwo kwitegura n'abashyitsi bagenderera igihugu cyacu kugira ngo dusukure ahantu hose ahasa nabi tuhasukure hari imyanda tuyitoragure ari abaturage bacu babe ahantu heza ariko n'abashyitsi bagenda u Rwanda basange hakeye no gusana biremewe abafite ubushake n'ubushobozi bwo gusana ubuturana bibashishikariza ngo baze badusaba impushya ntago bikigoranye biyandika ku rutonde gusa bakarushyikiriza ubuyobozi bw'umurenge bakerekana ibyo bashaka gukora ubundi tukabaha impushya ari abasana barasana aravugurura baravugurura ari n'abashyiga irange bararisiga Murakoze nitwa Manase Rwibogora nige nyiri inzu nejejwe nuko akarere ka Kicukiro kaje kudufungurira ibikorwa by'isuku by'umwihariko abanagize umugisha ko bahereye hano iwanjye nubwo narimaze igihe nanjye mbyitegura biradusaba no kuba twabyiteguye mu buryo bw'amafaranga hari ingengo y'imari bikeneye ariko kuko bizana isuku bizana uburyo bwiza bwo kwakira n'abashyitsi uretse ku isuku ari ubuzima busanzwe ariko by'umwihariko muri ibi bihe tugiye kwakira abashyitsi baturutse hirya no hino ku isi kandi abashyitsi bakomeye natwe twishimira ko igihugu cyacu kiba gisa neza umuturage w'akarere ka Kicukiro akomeza yitegure cogamati bijyanye n'ubuzima by'umwihariko isuku icya mbere ni ukuyimenya no kuyikunda kuko ni agaciro igihugu cyacu gihawe kikwakira inama iremereye nk'iriya icya mbere ni uko abaturage bayimenya kandi mwumvise ko bayizi niba mwakurikiye ariko icya kabiri ni no kuyitegura abashyitsi n'ubusanzwe n'iyo mu rugo harimo ubukwe abantu barakubura abantu bagatunganya imbuga ni muri urwo rwego rero abanyakicukiro by'umwihariko tubasaba kugira isuku ariko bakamenya n'iyo nama bakamenya no gukoresha ibikorwa remezo bihari kuko hariho igihe kubera abashyitsi hari igihe umushyitsi yashobora kuba agiye gutambuka we bakaba bakubwiye ngo butujemo gato utambuke nyuma ye hari iyindi mihanda irimo yubakwa hano mu mujyi ishobora gukoreshwa nk'uburyo bwo bwasimbura uwo nguwo waba ugiye gukoreshwa n'umushyitsi mukuru niyo mpamvu rero tubasaba no kuyimenya aho turimo tunyura hose mu karere turanabereka n'izindi za alternative imihanda mishya irimo ikorwa kugira ngo igihe haba hari umuhanda urimo ukoreshwa mu bundi buryo habe haboneka n'izindi alternative ariko ni ngombwa ko bazimenya nazo kuko hari igihe umuntu aba yarishyizemo ikintu kimwe kubera ko ari cyo asanzwe akoresha akibagirwa yuko hari n'ibindi bikorwa remezo bindi bihari abanyakicukiro rero turabashishikariza kumenya icogamo kugira isuku kuyitegura ariko no kuzakira neza abatugana hari ubugenzuzi buri bushyirweho bwa buri munsi ku buryo isuku itazahera uno munsi gusikabiraheza ubugenzuzi bw'isuku burahari buri munsi dufite timu twashyizeho zigenzura ibikorwa remezo dufite n'urundi ruhande rugenzura isuku kuva mu ntangiriro kuzageza cogamo irangiye ariko no gukomeza kuko isuku ni iy'abanyarwanda ntabwo ari iy'abashyitsi gusa iyo kampanye y'isuku ariko no gushyiriraho ubugenzuzi bwa buri munsi twamaze kubyubaka birakora Yeah.